Urabona ibintu ukoze? Mbabarira. Mbabarira n'ukuri ntabwo nanjye ari jyewe, ntabwo nzi ukuntu bigenze pe mbabarira. Sibyo? Mbabarira ndakwinginze. Ntabwo ibi bintu nzi ukuntu bije, ntabwo nzi umudayimoni ufashe, ntabwo nzi dayimoni ufashe n'ukuri kw'Imana mbabarira pe. N'ukuri kw'Imana mbikoze nabishaka sinamenye n'igihe byaziye pe, n'ukuri kw'Imana mbabarira. Mbabarira ndakwinginze. Kandi ndakwinginze utabibwira mukuru wawe. Ariko uzi ko ibi bintu bishobora guteza ikibazo. Ayino ariko mbabarira ndakwinginze, mbabarira ndanapfukama pe mbabarira, sibyo? Mbabarira utabibwira mukuru wawe. Mbabarira bigume hagati yanjye nawe ntabwo bizongera kubaho. Please. Sibyo? Please. Ntabwo bizongera. Sibyo? Urantunguye pe. Nanjye nyine nditunguye mbabarira. Basi niyo mbabarira mbwira amaguru. Mbabarira Please. Ntabwo bino bintu bizongera. Ntabwo bizongera. Uzi ko uri umugore wa Grafere. Ndabizi. Uzi uburyo nubaha Grafere wanjye. Shawura ntunguye n'ukuri nabarenze ko. Simi wambabariye ko ndakwinginze nazabimenye, ndakwinginze ariko utazabimubwira. Umaze iminsi hari utuntu uri kwikora. None dore ahantu ugeze. Uratinya kukansoma. Shange ndababaye pe. Nakubeshye ndababaye. Urambabaje. Basi sorry ntabwo bizongera. Sibyo? Ntabwo bizongera. Please. Ntabwo bizongera. Akumva barenda kunyuza utabibwira no kuri mukuru wawe. None uwo yanyica. Mva nkubwire. Nizere ko ibi bintu tuzabyongera. Yego. Uranyumva neza? Urashaka guteza ikibazo aha ngaha? Basi sorry. Ariko ibi bintu ntabwo wabikora utabitekereje. Uri umuntu mukuru, umuntu uzi ubwenge, ntabwo ibintu wabikora ubutse. Nukuri mbabarira ntabwo nzi umudayimoni ufashe. Nikanze nkubizuye mbabarira nukuri ntabwo ibi bintu bizongera. Uyu mudayimoni uneye ndagenda musengere nsaba Imana umvemo ntabwo ibi bintu bizongera, sibyo? Umva rero nkubwire, ni wongera nzakubahuka kandi urabizi ndakubaha. What? azanyubaka mu buhe buryo? Reka nawe ngiye, aho nari ngiye mareka. Ibyo umbwira ntabwo bijya bishira. Bamvuga ushaka gukomeza kumugisha. Sheri. Ko nufite akazi kenshi. Kutangiye se guhinduka mugabo mwiza. Nguteze amatwi mugore mwiza mbwira. Utarakara. No. Utandakarira. Vugana nanjye. Hari ukuntu ujya uvuga nyine ugasa nkaho nkanze, none nibyo ngiye kukubwira ugatuma mbyibagirwa cyangwa se mbireka. Ngaho seka. Usikanye ubugome. Okay, sheri reka mubwire. Kubona akazi kawe ari kenshi. Ibintu ari byinshi. Ikintu nyine nawe urabibona nta kuntu twahindura. Twahindura iki? Imyubakire y'urugo rwacu. Ariko rwubatse neza kandi rurakomeye ntirujagajaga. Sheri nyine ufite ubudahangarwa. Ushaka twongeramo amabuye, twongereho sima, dukuremo amakaro, dushiremo andi, twongeremo iki? Dushyiremo aya makaro y'amabuye.
y'amakaro y'amabuye. harimo yasanzwe. Ngaho tangira rero uvugane n'abantu twumve. nyine sheri nyine ariko utavuga ko ntanyurwa, nyine ndanyurwa. muri iyi minsi ibintu ameze neza, ariko nyine ntabwo ari neza cyane, dore ntabwo nyine n'ubundi ntabwo mu mwanya uhagije uba uri mu kazi, akazi kaba kagutwaye. nyine nshaka wongere nyine umwanya uhagije kugira ngo nyine gushaka ni ikintu cy'ingenzi cyane, ariko urugo rugomba kubamo ibyishimo uko byagenda kose. umugabo n'umugore bagomba kubaho bakundanye, badacana inyuma, badahemukirana, kugira ngo urugo rwabo rurusheho kubaryohera. ariko siko bimeze aha ngaha, kuko umugore akenera umugabo ntamubone. uyu mugabo yita ku kazi cyane, akaburira umwanya umugore we. byatumye uyu mugore atangira kuryamana na murumuna w'umugabo we. Rasa akunda murumuna w'umugabo we cyane kubera kubura umugabo kandi amufite. byateye umugore kumuca inyuma. uyu mugore aryamana na murumuna w'umugabo we, kandi byose bikorwa mu ibanga rikomeye cyane, kuko umugore atifuza ko umugabo atazamenya iki kintu. ese umugabo naramuka amenye ko umugore waryamana na murumuna we bizagenda biti? Emire yishyurwa kaminuza na mukuru we, ariko byose birasa n'ibidafite agaciro kubera guca inyuma mukuru we akaryamana n'umugore wa mukuru we. kandi byose yabishyizwemo n'umugore wa mukuru we wamukunze cyane, akabimwereka, bikagera n'aho baryamana. bizagenda bite ibi bintu nibimenyekana? umugabo akora byose kugira ngo urugo rurusheho kuba rwiza, ariko asa naho ari gufasha aba bantu kubana mu buzima bwabo. Emire na Grace barabihisha, ariko sinzi ko bitazamenyekana.